Davis waherukaga gushyira hanze indirimbo itara ikoze mu buryo bw'amajwi gusa yagarukaga ku bihe bikomeye yanyuzemo yibaza uko azabisobanura mu bihe bizaza. Inkuru yishimiwe y'ubuzima benshi banyuramo mu butumwe bw'ineguza y'indirimbo nshya yitwa Eva agiye gusohora akaba yagaragaje ko azanye ibintu bidasanzwe mu muziki. Abinyujije kuri konti ya Instagram, Davis D yatangaje ishyirwa hanze ry'indirimbo nshya yitwa Eva mu ifoto y'ineguza aherekeje ubutumwa buvuga ko ari indirimbo y'amateka. Davis T aragira ati "Bantu beza, iri ni itangiriro ry'igihe gishya cy'umuziki nyarwanda." Eva si amashusho y'indirimbo byonyine ni filime. Akomeza mu mvugo isa n'izimije ko yari yabaye atuje azi ko abahanzi bandi hari icyo bazakora bagashimisha abakunzi b'umuziki nyarwanda, nyamara bikaba byarabananiye bityo akaba yigarukiye. Asoza agaragaza ko umuziki atari amafaranga. Mu gusoza kwa Davis D yagize ati "Bana nabahaye umwanya ngo muhe abantu muziki mwiza ariko byaranze. Reka ngaruke mwike turayobora bagakurikira. Eva ajya hanze igihe cyari cyo cyose uhereye nonaha. Amafaranga nagura igikundiro n'ubwiza." Indirimbo Davis D yaheruka gushyira hanze ikoze mu buryo bw'amashusho n'indirimbo yitwa Pause atabashije kubona umwanya wo kuyamamaza kuko bwaratangiye ibyo bikorwa hise atabwa muri yombi hamwe na Kevin Kade n'umufotozi yitwa Thierry bakurikiranyweho icyaha cy'ubufatanyacyaha mu gusambanya umukobwa ukomeje guca ibintu ariwe bita Shaz, nyamara baje kurekurwa. Ubwo yavaga muri gereza, Davis D yashyize hanze indirimbo yakiriwe neza n'abakunzi b'umuziki w'uyu muhanzi uri mu barambye mu kibuga cy'imyidagaduro kandi ubona ko umunsi ku wundi agenda azana ibintu bishya abifashijwemo n'itsinda bakorana riyobowe na bagenzi Bernard umwe mu bafata amashusho neza nk'uko byemezwa kugeza ubu ni nawe utunze kamera ihenze mu Rwanda. Iyo ndirimbo ni nayo kandi ya kabiri muzakurikiwe kenshi kuri channel ya YouTube y'umuhanzi, aho iya mbere ari mikro yavugishije benshi ikanakundwa na benshi imaze kurebwa n'abagera kuri 1,600,000 mu gihe cy'umwaka imaze kuri YouTube, naho itara ikaba imaze amezi ane ikozwe mu buryo bw'amajwi yonyine ikaba imaze kurebwa na 1,100,000. Kora subscribe dukomeze tugendane 5 kuri 5 n'ibyiza byinshi tuzagenda tubageza uko bwije n'uko bukeye.